Yabitunyuriyemo muri makeya. Ariko se Sami, APR yakinnye ite noneho ejo ku munsi w'ejo, ko abafana bayo nabonye bari bishimye noneho? Abafana bayo bishimye kuko batsinze mu buryo buri convaincant, bakina neza kuri bano rw'ikipe ya APR, bitandukanye n'uko bari bitwaye i Nyagatare bakina na Sunrise, aho bari banakoresha ekipe navuga ngo yiganjemo abakinnyi badasanzwe bagaragara mu ikipe ya mbere, kuko defense yarimo Alex Nduwayo na Abdul, warebaga ukuntu yatsinzwe igitego navuga ngo cy'amakosa y'abantu ku giti cyabo, uhereye mu gutakaza umupira ndetse no kudefanda nabi. Ariko nimugoroba navuga ngo basubije, bakinye neza cyane, harimo ibitego byiza nk'igitego Kagege yatsinze, passe yakiri ivuye kwa Memel Dao yambukiranya ikibuga, ni kimwe mu byiza abantu bagiye kuri Stade ya Kigali nava babonye. Kongeraho ko noneho ni ekipe yatsinze ibitego biryoheye ijisho, ibitego by'amashoti, apana ama tap-in nk'ayo Ouattara yaramaze iminsi atsinda. Ni ibitego bavuga ngo ku mikinire ya APR ubona ko batangiye noneho gusa nkaho bahuza, kuko nibyo abantu benshi barakajwe nuko yatsinzwe n'ikipe ya Gor Mahia ibitego 5, ariko nibyo twagarukagaho, imyiteguro ntabwo yari myiza nka mbere, kuko bagiye gukina na Gor Mahia bakoranye imyitozo igihe gitoya cyane, n'imikino ya gicuti bari bakinye n'Intare gusa, imikino ibiri nayo tutavuga ngo ni imikino ifatika. Abakinnyi bari bamaze igihe gitoya, bamwe aribwo bakigera mu Rwanda, aribwo batangiye gukorana nka ekipe yahindutsemo abakinnyi hafi bane babanza mu kibuga. Navuga ngo nimugoroba twatangiye kubona isura ya APR bahererekanya neza, kubonana ko abakinnyi bakora n'imyitozo, nka passe ya Memel Dao na Kagege, wenda bo banamaranye n'igihe. Ntekereza ko ari kimwe mu bintu bigaragaza imikinire ya APR, guca ku mpande, kuko bafite aba winger beza, hanyuma bakubakira umukino wabo hagati mu kibuga, ubundi bagakoresha umuvuduko w'abakinnyi bo ku mpande no kurangiriza mu izamu mu buryo navuga ngo bwo kudakora amakosa, kuko nk'ibitego bibiri batsinze nimugoroba byombi ni ibitego bijya gusa, imipira iva hagati mu kibuga bakayiransa abakinnyi bakina ku mpande, bakakira umupira bakadepoza mu izamu. Ntekereza ko nk'umufana wa APR n'abandi bose bakurikirana umupira wo mu Rwanda batangiye kubona igitekerezo Taleb afite kuri ino ekipe, koko ni ekipe yaguze aba winger bakomeye, bagiye bakora imibare, nka Mani Michel n'umwe mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi muri shampiyona ya Cote d'Ivoire. Wakongeraho ko n'aba basore bandi ba Memel Dao nawe yaje mu Rwanda n'umukinnyi uzwiho gupasa, na Kagege ukunda guheza uruhande. Ntekereza ko ibyo gukosora biracyahari, ndetse n'ibyo gukora biracyahari, akazi karacyarimo muri ekipe, ariko byibura progress iragaragara umukino ku wundi, urabona ko hari ikipe yatangiye kumenyeranamo gakeya. Ikindi ku ruhande rwa ekipe ya APR nge nakunze noneho ni ikintu cyo gutangira kuri coach Taleb, cyo gutangira kuba yatinyuka ekipe nkuru. Ibi ni byiza cyane, ni ibintu byari byagiye bisa nkaho Yarazitinyaga se? Bavuga bati kujya gushakishiriza ku ma ekipe izo za Sunrise zikizamuka zikishakisha, ayo ma ekipe yandi zo Za Etincelle. Za Etincelle n'izindi, ati noneho gutangira gutekereza ku ma ekipe noneho nayo ashobora kuba yazitabira imikino nyafurika cyaba ari ikintu cyiza cyane, ni urwego rwiza. Nk'ejo bundi rwose tubonye banatumiye na Al Hilal byaba ari ibintu byiza cyane, abantu bakongera. Ariya ntabwo igiye kujya muri West Africa, kuko nabonye ari irushanwa ry'amakipe 12 rizabera muri West Africa. Ariya rizakina ririmo amakipe za zino ekipe zo muri Guinea zizwi cyane, ino Ese ubwo ekipe izajyayo ryari? Eh? Shampiyona irenye z'ukwa cyenda igiye muri CAF Champions League. Ntabwo shampiyona, wibuke ko rega no makipe azahagararira u Rwanda ngo ntari rari irimo, ntabwo azakina journée ya mbere ya shampiyona. Al Hilal ngo hari ama ekipe yatumiye muri aya ma ekipe byibuze arimo akomeye rwose hano mu Rwanda. Bigenda bite? Yatumiye mu mikino ya gicuti arazibukira cyane. Oya se. Barayibwira bati buretse Ese Kiyovu yemeye? Buriya Kiyovu buriya kandi Kiyovu n'ubundi n'Al Hilal yagiye kuyisaba. Ni nayo yayishyuriye hafi ya byose. Kuko urumva Al Hilal yaravuze ati iyi kipe ya Kiyovu uburyo twayibonye ubushize mu mwaka ushize w'imikino, ikanadutsindamo match. Yarabatsinze Iri mu makipe yatsinze. Igitego cya Rene niba. Al Hilal rero baravuga bati twebwe twakunze philosophie y'ekipe, uburyo bwayo bw'imikinire, mbega ni ekipe nyine dushobora kuduha challenge, bayikubita 5, ariko n'ubundi ngo bari guteganya ngo na match ngo retour. Bari guteganya ngo na match retour Niyo yonyine ibyemera. na Kiyovu. Ubwo rero uwo mutima w'ubutwari wa Kiyovu nawo ni uwo gushima, kuko hari nyinshi zanze. Wewe Abayovu ntimubabazwe na biriya bitanu. Hari nk'iyo Namwe umutoza nibwo yari akiza muri kwishakisha n'iki byose. Urumva ni ibintu byiza cyane. Yazanze. Mbabarira, Axel. mbabarira. Hari ibintu asigaye avuga ntemera. Iyo uvuze ngo hari ikipe zanze, ni izihe? Have ariko ibyi Eh? ye nakubwiye hari imwe Okay, niba udashaka kuzivuga, zinyandikire ngenzi zivuge. Zimwe amwe mu ma ekipe akomeye Yanze. harimo rwose n'azitabira. Amakipe akomeye mu Rwanda ni Rayon na APR. Harimo Niyo yanze muri harimo n'azitabira imikino APR yigeze nyafurika. yanga umukino Imikino wa nyafurika Hilal erega ntabiri. wa Harimo n'azitabira imikino nyafurika. Erega Nubwo na nabi. APR na Rayon. Aha, shakishiriza aho nyine, urumva. Usigaye ugendera ku magi wabaye. Byihorere sha, byihorere. Erega impamvu zo kwanga Kuvuga ari nyinshi. kuvuga ngo APR yanze umukino wa Hilal, ibyo Ibyo hari niwo ikibazo. bivuze, ibyo niwo bivuze, ntabyo Ni navuze. urugero ndimo gutanga. Nyine nakubwiye ama ekipe. Cyangwa Rayon Sport yanze umukino wa Hilal. Ibyo kubivuga, urumva ubu ibintu byose wavuze kuba umunyamakuru, ibyo niyo byakunanira. Aha. Ubwo turacyari kuri match ya Nta APR. kibazo, reka tubyore, ntacyo. Ubwo ngubwo tubikurekere amakuru yawe wewe, nta kibazo. Turacyari kuri Ariko match ya noneho APR. Sami we yarakomoje ku mikinire ya APR, avuga yuko Batsinze ibitego bibiri irimo bijya gusa, guprogressinga. bigaragara ko babyitoje. Ni noneho ni ikipe iratoje, kuko nicyo abenshi bamaze igihe bayagiriza. Ubu noneho ngaha twakonfirima ko ikipe noneho irimo kugenda ifata rythme, ifata irange, ifata Ntabwo konfirimira kuri match imwe. Ureba niba nk'uko Samiri agira slogan ivuga ngo "My progress is slow but happening." So urumva ni ukuvuga ngo kuri match icya mbere cyo tubone tumenye ko ni match ikomeye, kandi ni match Darko Novic yagiye gukina. Urabizi ko Gicumbi yari yamukubise 1-0. Ariko Dariko bazamwirukana. Uri kumva? Dariko ntabwo azarangiza shampiyona uko ndi kubibona. Kuko Dariko ubushize yasezerewe n'ikipe ya Saint Eloi Lupopo muri Champions League, baramwihanganira ngo ni ubwa mbere, ngo yumva ngo nibwo yari agifata ikipe. Mu nzira ya tombo ya Champions League arimo, harimo ikipe yitwa Power Dynamos yo muri Zambia yari muri Champions League umwaka ushize. Naramuka atikarifi, baramugure ba Enoch Morrison n'abo bakinnyi bose bari kongeramo, naramuka yongeye El Merreikh ntijye mu matsinda, Dariko azasezererwa. Ashobora kuza umutoza wa mbere wirukanwe muri ino Agira shampiyona. amahirwe atagira undi muntu. Akazikuramo, wabona azikuyemo? Ashobora no gutsindwa ntabamwe. Oya. Ndakurahiye, Axel. Rugango. Ndakurahiye, ndakurahiye. Kuri ino Dariko nshuro natajya mu matsinda bazamwirukana. Kuri ino nshuro biragoye, kubera ko urabizi ko ibyo nakubwiraga, urabizi ko yakinnye n'ikipe ya Polisi, sibyo? Yakinnye Iramutsinda. Iramutsinda. Nyuma ya Polisi, Gicumbi iramutsinda. Gicumbi iramutsinda 1-0. APR Ubwo rero iramutsinze. Niyamutsinze. Polisi y'aba bavandimwe bateresha imirundi. Ngaho. Harya wa muvandimwe watubwiraga waje gusimbura Musanga ninde wo muri Polisi? Umwe waguzwe wo muri Nigeria. Ni Umunyanigeria. Ukina gatandatu. Ngo basanze ligaments zaraturitse, urumva? Ubu ngo bari muri gahunda yo gutandukana nawe. Ndaje ndebe izina rye. Ariko Polisi yaguze n'abakinnyi benshi. Urumva ngo basanze amavi, ngo ligaments zaraturitse, ubu ngo batangiye gahunda yo gutangira kugarura Ariko Musanga. se Polisi Akumvisha ako kantu. Polisi Usanga ngo batangiye ibiganiro. Ariko Polisi rero ntibakwiriye kuzajya birukana n'abakinnyi gusa, bakwiriye kuzajya birukana n'abayobozi baba bamusinyishije. Yitwa Exose. Kuko hari ikintu kimwe ngiye ntumva. Exos. Icyo kibazo icyo uturuka muri kibazo DR Congo. Icyo kibazo cyarabaye kuri wa mutaramu muremure wo muri w'Umunyarwanda, uyu wahoze muri Rayon, rutahizamu. Prince. Basanga Prince. yaravunitse.